Noneho ngajya guhura ngo n'umutipe ngafite umushyukwe. Man, igihe umukobwa agira umushyukwe, noneho akumva arapfuye. Ngo noneho ngo umutipe ngagikuramo, ngabona ngafite nyine ngakabura nyine, ngabura nyine atishimiye nyine mu gatoya. Ngarangije ngo nyine ngo ku mutima ngo tusuka kariya kantu karampaza, ngo cyangwa agiye kunjagarikira igituba, ngo ngakimushyiramo. Ngo yaramucumise, ngo noneho ngo yaramucumise, ngo akayibwira ngo ushire, ngo ukuyemo ngo turebe. Ngo noneho ngo akajya ayikuramo, ngo akareba, ngo akabona iracyangana kwa kundi, ngo ariko ngo yayishyiramo ngo akumva irimo iragera kure. Noneho umukobwa aransetsa ukuntu yambwiraga ngo noneho ngo nimba igera mu gituba igakura, ngo ntabwo mbizi. Ngo yarayimushingaga, ngo ewana, ngo nyine ngakumva irimo ngo iragera kure. Ngo umva, ngo umutipe yaramurongoye, ngo ararangiza, ibyo kurangiza bivaho, aranyara, ibyo kunyara bivaho, ngo arasura ngo hafi no kunywa. Noneho ko nabimbwiraga nyine nibyo byansetsaga nyine, ngo nyine ngo kuri nyine ngo yari yagapinze, ngo akamurongora, akarangiza inshuro zigera muri eshatu, ngo noneho ngakumva n'igituba cyumye, ngo akuba apfuye nabi, ngo umutipe akamusaba umukobwa akamusaba imbabazi. Uyu munsi rero tugiye gusubiza umukunzi wacu watwandikiye muri comment. Yaratwandikiye, arangije aratubaza ngo ngese ngo ari imboro nini, ngo n'imboro ntoya, ngese ngo ni iyihe ngo irongora neza, ngo ni niyihe ngo iryoha? Ubu rero uyu munsi tugiye gusubiza umukunzi wacu, namwe mwese nk'abakunzi bacu mubonereho. Ubu nawe wasanga wenda warabuze nk'uko ubyandika, cyangwa se tutarajya nko kuri comment yawe, wenda nawe wibaza icyo kibazo: ese imboro nini n'imboro ntoya ni iyihe iryoha? Kuko n'igihe njya numva abakobwa bibazanya, ngo ese ukumva abashije nka mugenzi we, ngo ese ngo ari imboro nini, ngo n'imboro ntoya, ngo ukunda iyi? Mbese ukumva bamwe bari kuvuga ngo njye nkunda intoya, ngo abandi ngo njye nkunda inini, ngo iyo ntabonye inini ngo mba numva ngo ntarongowe. Noneho bise binyibutsa hari umugore nyine waciye kuri moto ahantu twari turi, abona nyine umusazi nyine. Hari umusazi twari duturanye nyine ahantu nabaga nyine, yakundaga gusara akambara ubusa. Inzahura Buzima Company Uwo Limited, musazi yari ikimenya afite bose mu umugore kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459562. Hanyuma rero twari tukiri kuganira cyangwa se tukiri kurebera hamwe: ese ari imboro nini n'imboro ntoya, ni iyihe iryoha, ni iyihe ikora akazi neza? Ndabizi abagore benshi bajya babyibaza, yewe n'abagabo bakabyibaza. Uswe n'igihe cyo kurongorana n'umugabo akakubaza ngo ese ngo ratanga ari imboro nini, ngo n'imboro ntoya, ngo ukunda iyihe? Ariko nyine uyu munsi nibyo tugiye kuganiraho, nibyo tugiye kugarukaho, kugira ngo dusubize na wa mukunzi wacu, ibintu birusheho kugenda neza. Ni ukuvuga ngo rero nyine nari ndi ahantu, numva nyine hari ahantu nyine akose reka ndeke kwiyumvamo. Noneho numva abakobwa nyine, abakobwa bari babiri, umwe abajije undi ndetse ngo wowe ngo ari imboro nini, ngo n'imboro ntoya, ngo ukunda iyihe? Umwe avuga ngo njye ngo nkunda inini, undi nawe avuga ngo njye ngo nkunda intoya. Noneho umwe ababajije undi ngo ese ngo wowe ngo nyine ngo imboro nini ngo uyikundira iki? Undi aramubwira ati njye nkunda ikiboro nyine ngo kinjira ngo mu gituba, ngo kikabyigamo, ngo nyine ngo ku buryo ngo nyine ngo numva ngo bihura, ngo yona ngo nyine ngo ku buryo ngo ayinshinga ngo nkayumva. Undi ubwo nawe aramubwira ngo se nyine, ubwo aba aramusetse cyane, aramubwira ngo he, ngo njye ngo nikundira ngo nyine ngo intoya, ngo ikinini ngo umuntu ngo iyo akinshinze ngo nyumvira mu nda, ngo nkumva ngo ndi kubabara, ngo nyine ngo agatoya ngo nyine karagucumita, ngo biri mu rugero, ngo kakanakunyaza, ngo kandi ngo karangiza. Nuko ubwo ni ibyo biganiro bari barimo. Ubwo nabo ndi kumva. Bahuje n'uwo mukunzi wacu watwandikiye. Kandi mureke mbabwire, wenda urugero ku bantu bakunda imboro nini nyine, wenda pe ntabwo nyine ari ukuvuga ngo kubaca intege cyangwa ngo iki, ni ukuvuga ngo nyine igihe imboro iba ari nini ariko idashyukwa ngo ifate umurego nk'uko abakobwa baba babishaka. Kandi ikindi nanone, hari igihe iba ari nini ariko itazi gukora akazi nk'uko abakobwa babyifuza. Ni ukuvuga ngo ahanini cyane ku bakobwa bakunda nyine gukora ibintu nyine, nako kuba, sorry, abagabo bafite imboro nini cyangwa se abasore bafite imboro nini, ngo bakunda kurongora agashyiramo ngo kabiri, ngo agahita arangiza nyine, ngo bakunda ngo kurangiza vuba. Hanyuma ngo nyine ngo abafite intoya nabo nyine ngo hari nk'igihe ku bantu bakuru, ni ukuvuga ngo umugabo ufite imboro ntoya iyo ahuye n'umukobwa ukunda imboro nini, mbese kuri we ngo aba yumva ari kumujagarikira igituba, ngo kuko ngo aba yumva ngo atazi ibyo arimo. Urumva ntabwo ayimushinga ngo ayumve, kandi we aba yaramenyereye umuntu umushinga imboro akayumva ku buryo ayumvira mu mutwe. Hanyuma ngo noneho ngo hari umugore wigeze guha umugabo nyine igituba. Ni kera mu cyaro cy'iwacu, ndabyibuka ko nyine ahantu twabaga hari ahantu mu gasantere ukuntu, noneho habaga indaya nyinshi, bakabarongora ahantu mu isina ukuntu nyine munsi y'urugo. Ngo noneho wabumvaga nyine ari musaza wanjye mukuru, ngo noneho ngo mu gihe bari kurongorana, ngo yumva ngo indaya ngo iravuze, ngumva ngo reka kunshagarikira igituba, ngo nkurire akajagari mu gituba, ngo baranashwana bya hatari, ngo baranashwana bya hatari, ngo Inzahurabuzima umva ngo Company biba Limited, fight. Ikimenya bose mu Nuko kuvura no ubwo twebwe gusigasira twasohotse amagara, nyine bari kwifashisha gushwana, ibimera by'umwimerere ubwo mu musaza buvuzi wacu nyine bwacu. ubwo niwe Kuri ubu wabidusobanuriraga, Super ariko Stamina, nyine wa muti kabuhariwe wirahirwa mu urumva byanga kuvura abagabo bikunda, batakibasha yarahuye kwisayidira n'umufite ndetse imboro n'abikinishije, ntoya kandi we twawushyize kuri ukunda poromosiyo. umuntu Abadamu nabo twabashyize igorora hehe n'ibibazo by'ama Ukuvuga ngo rero, infection, impumuro mbi, abantu kubura ubushake, bose, yewe n'iby'amavangingo, aho bava bakagera, dore ko wenda ibyo byo byakemutse haba ku kera bakobwa, ku bakunda batumenye ku bakunda ikubitiro. ibintu Umwihariko wa Super bitandukanye, Stamina ntabwo nimba bahuje turamugabo n'ibyo bakunda. Ukagarura akanyamuneza mu Nyine ntabwo muryango. bakunda ibintu Uwayimenye ntayishidikanyaho bimwe. cyangwa ngo Niba ayigereranye, bakunda kuko irihariye mu kongera imbaduko, urumva naho ibyo ntabwo kwikinisha n'ingaruka bakunda. zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Ni ukuvuga Hehe ngo no rero, kugenda uhungetwa, nyine ubabara nyine umugongo, uzunga isereri cyangwa se nyine, ubabara umutwe, tugane icyo nshaka tugufashe, kubabwira nako ni kuko uko amagara araseseka ntayorwa. kurongora Nimero yacu neza, 079 njyewe uko 04 mbibona, 59 yaba imboro 63 nini, yaba 32. imboro ntoya, njyewe icyo numva umuntu yakunda ni uko imboro nziza ari iyikurongora ukarangiza, kuko umuntu wese arongorana kugira ngo arangize. Ubwo rero iyo utarangije n'undi biba bimeze nkaho utarongoranye. Abantu bose bava bakagera, yaba ku mugabo, yaba ku mugore, yaba ku musore, yaba ku mukobwa, umuntu wese arongorana kugira ngo arangize. Ubwo rero ibaye iyo mboro ntoya ikakurongora ukarangiza, ndi kumva ibirusha indi nini ikurongoye nturangize. Hanyuma ibaye imboro nini ikurongora ukarangiza, ibirusha indi ntoya ikurongora nturangize. Hanyuma rero nk'abakunzi bacu, njyewe icyo nshaka kubabwira ni uko kurongora neza atari imboro nini, atari n'imboro ntoya, ahubwo kurongora neza ari technique. Ubwo rero ku bantu mufite imyumvire yo kuvuga ngo njye sinaha umugabo ngo ufite imboro ntoya, ngo yanjagarikire igituba, kubera iki se? Akurongoka ukarangiza se buriya ikindi uba ukeneye nyine si ukurangiza? Hanyuma abandi bakavuga ngo njye sinaha ngo umugabo ngo ufite ngo imboro nini, ngo kubera yuko ngo ngarandungura, ngo nkayumvira ngo mwana, ngo umuntu agomba nkumva ngo ndi kubabara. Akurongoye ukarangiza nibyo uba ukeneye. Umuntu wese arongorana kugira ngo arangize. Ubwo rero njyewe icyo nshaka kubabwira ni uko kurongora nyine mugani atari imboro nini, atari n'imboro ntoya, ahubwo kurongora neza ari technique. Umuntu ufite imboro ntoya yakurongoye neza ukarangiza biba bihagije. Ufite inini yakurongoye neza nturangize, nako ukarangiza, ibyo biba bihagije. Ubwo rero ku bantu mufite iyo myumvire yo kuvuga ngo njye sinakumbura imboro ntoya, ngo sinakumbura imboro nini, ibyo rero ni ukwibeshya cyane, kuko bitumye nyine mpita nibuka n'akandi gasitori. Nyine ni umukobwa wakanteye n'undi n'umushuti wanjye, kuko nawe ari mu bantu nyine bakundaga imboro nini. Ngo noneho ngajya guhura ngo n'umutipe ngo afite umushyukwe. Man, igihe umukobwa agira umushyukwe noneho akumva arapfuye. Ngo noneho ngo umutipe ngo agikuramo, ngabona ngo afite nyine ngo akabura nyine, ngabura nyine atishimiye nyine ngo gatoya, ngo arangije ngo nyine ngo ku mutima ngo tusuka kariya kantu karampaza, ngo cyangwa agiye kunjagarikira igituba, ngo ngo akimushyiramo, ngo yaramucumise, ngo noneho ngo yaramucumise, ngo akayibwira ngo ushire, ngo ukuyemo ngo turebe, ngo noneho ngo akajya ayikuramo, ngo akareba, ngo akabona iracyangana kwa kundi, ngo ariko ngo yayishyiramo ngo akumva irimo iragera kure. Noneho umukobwa aransetsa ukuntu yambwiraga ngo noneho ngo nimba igera mu gituba igakura, ngo ntabwo mbizi, ngo yarayimushingaga, ngo ewana, ngo nyine ngakumva irimo ngo iragera kure, ngo umva, ngo umutipe yaramurongoye, ngo ararangiza, ibyo kurangiza bivaho, aranyara, ibyo kunyara bivaho, ngo arasura, ngo hafi no kunywa. Noneho ko nabimbwiraga nyine nibyo byansetsaga nyine, ngo nyine ngo kuri nyine ngo yari yagapinze, ngo akamurongora, akarangiza inshuro zigera muri eshatu, ngo noneho akuma n'igituba cyumye, ngo akuma apfuye nabi, ngo umutipe akamusaba umukobwa akamusaba imbabazi. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459632.